Mabusha, urampamagaye? George, Oui. ngwino nkubwire, ndi kujya mu kazi. George, Oui. ngwino nkubwire, ndi kujya mu kazi, nakererewe. Ihute, natinze. Amasaha yamfashe. Nawe nari ndimo ndafura ya mashuka y'abantu. Ndagushaka, ihute. Ndi kujya mu kazi, natinze. Kutihuse bite byawe? Nene ndazindutse rwose, mfura ya mashuka yanyu muba mwarayemo. Ndakeka inyama wazihashye n'ibirungo wabihashye. Byose nabisohoye. Ndatekereza mu nzu harimo inyama, harimo ibirungo. Akira amafaranga, ugende ugura ibirayi, utekere abana agafiriti. Nekera abandi gafite. Yego. Ariko n'ubundi witwaye nabi. Gute mabuja? Uratetse, urashiririza, urangije uragenda urabimena. Ntawe uzi kumena ibiryo, ntabwo uzi ko ari bibi. Ariko mabuja, uzi buriya ukuntu byari byagenze? Byagenze gute? Naciyeho ndi kwita ku bwanwa bwanjye n'ingoyi zanjye, nzitera nyine akantu k'agafuresheri. Ariko George, Isura ko nsukuye George. Karame. Ufite ikihe kibazo mu mutwe? Ubwanwa bwawe n'akazi kanjye urumva biri buhurire hehe? Ariko mabuja, icya mbere ni fraîcheur buriya. None se weho reba gutya, usa neza cyane. Umve, nge amasaha yafashe, ngiye mu kazi. Nizere ko ugomba kwikosora. Ndaza kwisubiraho ariko. Wisubireho, sibyo? Mabuja, ariko muri ino minsi shara ukuntu uri gucyamo. Ndimo ndacya nyine kubera ko nyine mfite amafaranga ahagije. Nawe rero. Very good kabisa, ngiye nguhaye vi. George. Oui. Nawe urabizi ko uri umukozi nkunda, ugerageze witware neza, nzakongeza amafaranga. Ukuri kw'Imana. Ndagiye. Iyi. Mwiyiteho. Ni ukuri, bye. Ariko mabuja, Yego. hari ikintu kimwe nari nibagiwe kukubaza. Iki kintu mbwira, nakererewe. Mabuja, koko ukansiga gutyo gusa koko? None ushaka iki, George? Ushaka iki? Mwongera amafaranga? Sumba mbikubwire gutera. Ngaho mbwira. Ukagenda. Ukina ari amafaranga se? Se? Ukina ari amafaranga? Oya, ntabwo ari Ushaka amafaranga. kuvuga iki? Vuga duta, vuga vuba vuba, ndi kwihuta. Vuga, ndi kwihuta. Nashakaga ko Reka ngende, urambwira neza. Yewe, nashaka Numva ntazi ibyo uvuga. Bye. Yewe, mwiza. Ese ubwo koko nzabona amahirwe yo kumuvugisha ryarira? Buri gihe ahora ncika buri kuriya kuriya, umunsi ku wundi. Ariko sha, nibutse ikintu kimwe. Chéri wanjye, hari umukobwa wankunze rwose, reka nze amuhamagara. Karya rugo kwa pasiteri, ngomba kumuhamagara rwose akaza kunsura uyu munsi. Ndirirwa njyenyine ubwo mabuja agiye. N'aya mafaranga turaza kuyarya sha, uru rugo dusigayemo ari urwanjye. Kamuhamagare. Allô? Oui. Oui. Ndakumva. Iyi ndi njyenyine mu rugo rwose. Ndi njyenyine, urugo ni urwanjye, urabizi ntabwo naguhisha. Urugo narukodesheje amafaranga menshi cyane, nubwo rutuye nyine ahantu ubona hari akayaga, amahumbezi, waza ukansura. Mutegereze nka ryari? Iminota 2. Sha chéri, ni ukuri tuba duturanye ariko tudahura rwose. Ihangane nawe ukwepa ako kazi nyine uze unsure. Iyi ni iwanjye rega, ntugire ikibazo. Oya, ibintu by'imyinyeseburo byo nta kibazo, twabikora kuko mba nisanzuye muri ibyo nshatse. Ikindi kandi ahantu mwe ni mu gishanga. Iyi nta kibazo rwose, ngwino. Mwah. Iyi akamini rwose, uze wambaye akamini, yego rwose. Araje, ese ubundi bigenza gute koko? Sha, ndumva ari ibintu byiza cyane kandi ubusa ubundi ndamwakira aha ngaha, aho ariho hose ndanitegure. Ukuri chéri, buriya impamvu nagutumiye aha ngaha ni impamvu nyinshi rwose zirenga 1000. Maze nawe ngukumbuye. Cyane rwose, si wandusha. Sha, wabimenye, uzanira ka kantu nkunda. Kuno kintu nyine mba nizigamye nyine, urabizi abantu b'insoresore. Sha, nari ngukumbuye, amakuru se? Amakuru ni meza, ariko sha ndagukunda rwose, umutwe ukandira mu rutoki. Chéri, nanjye ukunda cyane maze. Kundenza rwose. Rwose ubundi reka nkubwize ukuri, njyewe abakobwa bose nabonye ni mwiza cyane ubarusha. Nanjye ndagukunda. Iyi si ubizi se, ndi umukire. We nuramuka unyihaye umutima wawe wose. Nzi chéri. Iyi chéri tureba, urumva? Nariya nawe. Ukaba uwanjye nyine, sibyo se? Ajya inanyigira cyane, we nzaguha simba, nguhe ibintu byose, urumva? Kereka Chéri. nitwara nabi. None se kuko nambwiye ngo tuzasohokana ryari? Ahasi harusha ubwiza, ahangaha hasohokera abantu benshi cyane rwose, singiye kukubeshya, urumva? None hano ko ari mu rugo wawe? Yego nyine. Aya. Urabona se nari umukire? Kandi wanyemereye, wambwiye hari utuntu dushashagirana cyane. Sha, aho se? Eh. Reka tuhagiye wenda hari igihe ahantu ngiye mba numva hatanyuze cyane. Rero ahangaha niho hanyura cyane, ku buryo twahirirwana rwose umunsi wose. Mba numva twagenda, none se tuzajya duhora ahangaha? Eh, aha se? Eh. Aha nta kibazo, si ubwa kabiri, si nk'inshuro ya kabiri ra. Nese ko nahambye nshaka ko tugenda, ese undi wa mushoferi wawe wambwiye ari hehe, ko wazamubwiye akatujyana tukajya hahandi wambwiye? Ah, umushoferi wanjye buriya ibintu aba arimo, buriya nawe nzamwirukana, ariko buri gihe iyo uje rwose ugenda nta kintu dukoze. Ibyo bintu birambabaza rwose, kandi nacyo gituma nakujyana buriya hari ahantu. Basi sizanjyanayo. Nararakaye buriya. Oya chéri, basi ndagusaba uzanjyanayo, uzanjyanayo. None se nyine ni kukubwira ngo buri gihe uza rwose ugataha gutya, ugataha amara amaso, ubu urumva ngiye nzabivamo? Eh? Basi se ushaka iki? Njyewe urabona rwose ni umusore uhambaye cyane. Eh? Ubwo nyine urumva icyari cyaba kinkwiriye nyine. Nta kintu nakwimariye. Eh? Nta kintu wanywa, noneho n'ahangaha twabihakorera. Yo. Aha oya, ahangaha sindabyanze. Eh, okay. Ibyo byanze, ubwo ntawe aho hantu None rwose se uzahijyana. Hano hanze? Eh? Ko wagiye ukiza. None se si iwanjye hari Hano hanze? nihisha? Ntawe nihisha, urumva? Ubwo se wakadogo wawe wambwiye aramutse aje, wa wundi wambwiye agiye guhaha? Kujya wikita kuri kadogo, kadogo buriya nta kintu buriya biba bimubwiye. Hano ngaha ndigenga, urumva? Ariko ntabwo hano hanze ntabwo yaba ari neza. Oh, ubwo ntabwo unkunda? Oya, ndagukunda. None se- Ndagukunda, none sinigeze mvuga ko None ntagukunda. se ndimo ndagukoraho ukanyishituza, ntagira ute anyishituza? Oya, ntabwo ndagukunda yego, ariko none se reba hano hantu hanze. Kori. Reba n'abantu baba bari muri ya misozi gusa batubonye. Aha ni iwanjye, ariko nakubwiye ngo iki? Ariko nose kugira ngo ubyemere se tujye no mu nzu? Eh, mu nzu niho heza yego. Oya, njye kuko nisanzuye iwanjye, buriya ntabwo mpfubije urugo rwanjye, urumva? Ahangaha uri chéri wawe, nimba uri chéri wanjye kwanza haguruka uze unicara ahangaha neza kujya ku bibero nyine, hanze bikikire tuganire neza, urumva? Iwe hanze nitegure neza, ayiwe, urumva? Ntabwo uri kuvunika? Burya nta kibazo ngiye kubera navunika se ubwo neruye iyi Dodoma? Nacyo ngukundira. Urumva rero ahangaha nta kibazo rwose, aha ni iwanjye, ntugire ikibazo. Nushaka no kwidumbaguza ahangaha hacamo umunsi Nyabarongo nyine wajyamo. No muri Nyabarongo? Yii. Naciye Nyabarongo nyitinya. Ehujya. Gusa nguye. Haba hari utubata, imbata nyine zirimo ziracaho ziterera. Nahise nguye muri Nyabarongo nkoreramo. Ntakurohora. Eh. Urangiye ndi mu zose. Urayigisha koga? Ntabwo mbizi. Njye ntanakoza buriya. Ariko buriya muri aka kazi turagira vuba kugira ngo bataza kubona akazi. Tugire vuba, noneho ngubu wakerewe. None se bambaye? Ese turatangira gutera harya, batangira gute? Eeeeh! Nta kibazo, turasore wari uzi ko buriya kuri ibintu uba unkoreye buriya ari byo. Tugera mu nzu ikibazo cyawe cyahita gikemuka, urumva? Njyewe rwose nta muntu ukeneye, urumva, ntugire ikibazo. Niko wagahungu, bite byawe nobije, ibi ni ibiki? Urugo rwanjye burya nuko rwahindutse, nuko Yewe- byagenze. Oya. Uyu mukobwa ni uwahe? Wari umukobwa uri uwahe? Ibi ni ibiki? Ndimo ndakubaza, ibi ni ibiki? Mbega akabwa k'agahungu! We n'undi munsi nawe ugiye iwanyu nkwirukane ureba ku mugaragaro. Mbega akabwa k'agahungu! Buriya ni ukugenda bwiyemeye no mu bukote budashinga, ngaho ngo ni za masore bw'umwe rikaryasa kanigendere. Mvira mu rugo. No, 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 no.